omucyo w'obwikyanyi, w'okuboha, w'okusawula, w'okutemagula abandi, olangwa mu ngoma za kyami n'obuusa sayivi n'omu micyo y'abanyarwanda hafi ya bose, abahutu, abatutsi bose. Omucyo mubi niwo tuli kubona uwo munsi, kandi ni nawo watumye n'abitwa abatutsi b'abanyekongo bajyayo abenshi. Kuva kuri kiriya gihe kyaba bari abahungu b'olya Yuhi Gahima bari abandahiro kyamata kubera abanyejomba bariya abanyamasisi bariya abitwa bariya balinda Kagame abagogwe abo bose batuse kuri kyamate abanyamurenge batuse batuka kuri bamara na juru wabo umwana wa oliyo bariya abana ba Gahima abana niwe kumvikana ibi bintu byose byabaye byabanyeko balinda Kagame sibo baba baturusemo kuki n'obwo twacyafite iki kibazo. So abanyarwanda tugombye Kagame areke kutujijisha twemereko amateka yacu ni mabi, tufite micyo yabaye umucyo wacu nk'abanyarwanda w'ubugizi bwa nabi, w'okwica, w'okuboha abandi, w'inzangano, w'okwambura. Uwo ni wo mucyo tugombye kurwanya niba dushaka gukemura ibi bibazo. Niyi ntambara yaba of course na eventually hagiyemo n'ibi bintu byabega uko bazamutse cyagi nabo bamaze kubona bava kuri ku ngoma ya Gahindiro ibi nabyo abega kujya none kurwana n'abakono nanone abanyiginya niwo havuye abandi bagiye muri Congo. So abatutsi kujya muri Congo mucyo bakase kikaba Congo, abatutsi kuzamuka hariya no kujya hariya muza nini byaturutse mu bibazo byari hagati y'abatutsi mucyo twita u Rwanda sasa hivi. Nayo mpamvu n'uwo munsi bacyafite abatutsi bahungira muri Congo sasa hivi bahunga Kagame. So ibyo Kagame avuga ibi bintu by'abatutsi ngo bo muri Congo, Kagame tuzamubaze aba batutsi bo muri Congo bo bagezeyo kubera iki? Iyo Dr. Kambanda avuga ngo abanyarwanda n'umuco wabo ngo gutemana, ngo kugirirana nabi, ngo kwiba, ngo kwicana, ngo kumeneshana, ngo kuboha, iyo ibyo bintu byose agenda bivuga, ariko nyuma yaho agahindukira agahakana ko habayeho jenoside, cyangwa se jenoside abayihagaritse akaba aribo ayitirira, none se abahungiye muri Congo kuki bahunze? None se abatutsi bose bapfuye mu gihugu cy'u Rwanda bishwe nande? None se uko gutemana uvuga kwakozwe gute? None se habayeho iki kugira ngo ibyo bintu byigishwe bibeho? Ni iki kintu cyaje kugira ngo habeho amashuri ikwigishwa ideoloji? Iyo ideoloji izamukane n'abantu ko bazamuka mu mashuri, hanyuma biza kujya mu maparti politiki igihe cy'amashyaka menshi, hanyuma ibyo bintu bishyirwa mu ngiro biraba abantu bica abantu. Ubu se ibyo bintu byabaye Perezida Kagame ariwe uyobora igihugu?
kumva ko abanyarwanda bose b'abatutsi bahungiye muri Congo bagiye ngo kubera Perezida Kagame koko niba ibyo bintu byarabaye byabaye kubera iki byabaye icyo gihe arinduriho so ntabwo rero ibyo uziko byageze naho kubera ko avuga ndavuga Dr. Kaman avuga ibitari byo uziko Serge ubwe nawe nubwo nawe histoire atayizi nawe yagerageje kumukurisha haraho yamubwiye ati oya si uko nguko wowe uratumira umuntu w'umuhanga dogiteri wibaza ngo wagiye kugira ibyo agufasha mu mateka gusobanura n'icyo ugasanga nibyo avuga byose ni amakosa ni amafuti histoire yose aho ihera yayivuze mu bintu bitari byo aka kantu mukiteho ntabwo histoire yasobanuye y'uburyo abanyarwanda bari mu gihugu cya Congo uko abanyarwanda bagiyeyo cyane cyane ko ubwoko bw'abatutsi bwisanze mu gihugu cya Congo ntabwo uko bisobanura ariko bimeze abakunzi b'igi channel TV baramutse cyane mbahe rero ikaze hano ku channel TV mwebwe rero muhisemo igi channel TV ndagira ngo mbashimire cyane ikindi kandi mbabwire ko kubana namwe tubiha agaciro cyane ndagira ariko ngo mbibutse gukora subscribe mukore like and share kugira ngo ibiganiro nk'ibi bijye bibageraho igihe byaba bisohotse nabibutse ndetse gukora notification kugira ngo n'ikiganiro niba gisohotse nibura mube mu ba mbere mu kukibona ahangaha tuje mu kiganiro gisesengura imyumvire iciriritse cyane y'abantu baraye bakoze ikiganiro barimo rero ngo ubwo baragerageza gukora analyse ku ijambo rya Perezida wa Repubulika nk'uko mubizi nyakubahwa Perezida wa Repubulika yagize interview aha France 24 aba rero ngo bakaba bagarutse ku ijambo nyakubahwa Perezida wa Repubulika nyine yavuze iyo interview uko yayikoze ariko mu by'ukuri ikigaragara ahangaha bumviranye ntabwo ibyo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yavuze ari byo bo barimo basobanura ahubwo barumviranye bumva ibindi bintu bumva ibyo bashaka nk'uko bisanzwe ugasanga barimo barinjira no mu bintu Perezida atigeze avuga aba bantu rero nta bandi ni Serge Ndayizeye kitabuka yaganiriye na Dr. Kamba ndagiye kuvuga Dr. ni title ye yarayikoreye niye nta ngorane ariko ibyo yayikoresha ni ibindi kuko iyo urebye na Riza akora ese njyewe nagira ngo uhabwe umuhano muri comment muzanatubwire ese ni doctor muki kuko ibyo yagerageje gusobanura birebana n'amateka y'u Rwanda ndetse n'amateka yo mu karere mu by'ukuri ntaho bihuriye n'ukuri yavuze uyu mu doctor njyewe ndamucaranjinze ku kintu cyerekeranye n'amateka njyewe ndamucaranjinze ku kirebana n'amateka y'u Rwanda aho ndetse aza kuvuga n'ibintu bitarigeze binabaho intambara yo ku rucuncu byayisobanura icyayiteye ntabwo rwose ibyo nibyo ariko bimeze abantu muzasubire muri iyo ntambara murebe uko byagenze ikibazo cyari kiri hagati y'uwa Rukungoma icyo gihe Rutarindwa na Musinga ntabwo rero ibyo yavuze ari ukuri icyo ni kimwe ikindi mucaranjingaho ntabwo rwose u Rwanda rwigeze rugira umwami witwa Cyamate ntawabayeho mu bami b'u Rwanda ngo icyo gihe ngo urabona ngo umwami ngo Cyamate ngo umwami nta umwami wabayeho witwa Cyamate ngira ngo ajye abanza yihugure kugira ngo aze kuza kubwira abanyarwanda ibyo bintu bidashoboka amateka atariyo amateka ni ikintu gikomeye cyane iyo ukinjiyemo ukakinjiramo nabi kiragusesereza nibyo byabaye abantu rero batangiye baravuga bati nyakubahwa Perezida wa Repubulika ngo yaje ngo asa
ikintu cya mbere ni iki nuko mu bibazo byose yabajijwe nyakubahwa perezida wa repubulika ntabwo tugiye njyewe ntabwo ngiye kwanariza ijambo rya nyakubahwa perezida wa repubulika ariko ndavuga ibyo aba bavuze nta na rimwe perezida wa repubulika atigeze avuga ko igihe ubusugire bw'igihugu cy'u rwanda buzaba uri mu kibazo rwose biteguye nk'igihugu kudefanda teritwari z'u rwanda imbibi z'u rwanda kuzidefanda nta na rimwe perezida wa repubulika atigeze abivuga ariko ntabwo yigeze avuga ko azatera ikindi gihugu ntimukamuvugire ibyo atavuze umunyamakuru yabimubajije nkana abimubaza inshuro nyinshi perezida wa repubulika yamubwiye ko ikibazo cyo kuba batera u rwanda perezida Tshisekedi yarabyivugiye ntabwo we ari yabihishe yavuze ko rwose ashaka kuzatera u rwanda yavuze ko ndetse u rwanda ruri hafi cyane atarindira no kohereza abasirikare azatera ibisasu bikagenda bikajya bikagwa i kigali ndetse yanavuze ko yifuza gukuraho ngo ubuyobozi buri mu rwanda nk'uko umukuru perezida w'u Burundi nawe yabivuze ariko ntabwo byigeze biba ikibazo mu rwanda urwanda rwo ntirujya ruvuga barinda umutekano n'ubusugire bw'igihugu ku mbibi ibyo rero nyakubahwa perezida wa repubulika nibyo yasubiyemo hanyuma abangaba rero basa n'ababyitwaza bavuga ngo yavuze ko ashaka gutera bashaka kumvikanisha ko M23 yashinzwe n'u rwanda nyakubahwa perezida wa repubulika ababwira ati ibyo bintu ntabwo byigeze bibaho ahubwo nimumenye icyo M23 ese ubundi kukiriho niko avuga mbere y'uko munamenya niba u rwanda ruyifasha munamenya niba u rwanda n'izo za negosiyasiyo yabivuze zo muri angola na za nayirobi ubundi M23 ukibaho ikibazo ni impamvu kiyabayeho mbere y'uko hatangira no kujyaho kubanza kumenya niba umuntu anayifasha nyakubahwa perezida wa repubulika yavuze ati hariho abakongomani ibihumbi ijana ubungubu mu rwanda barimo bashaka gutsindagira bakabagira abanyarwanda abo bantu yavuze ko bahunze ko babica bahunze ko babamenesha bahunze ko babatwara ibyabo bitewe n'iki bitewe n'uko abo bantu ari abo mu bwoko bw'abatutsi ni exactement ibyabaye muri 1994 byajyanye na FDR byajyanye n'interahamwe zambuka umupaka bagezeyo of course ibyari byabaye mu rwanda n'ubundi bageze hariya barabikora n'ubundi so abo ngabo n'ubundi nibo barimo ba birukana bamenesha bica barya bakabavira bakabakorera ibyo mujya mubona byose igitangaje ahangaha ibyo byose biraba kera ibintu byajyaga biba bikaba umuntu akazavuga atari ibintu byabaye ahanahana abakongomani babikora babifoto babikora babifirima nta munyamakuru urabaza icyo kintu nta munyamakuru uravuga ngo ariko kubera iki dore ngibi ngo nazane preve kuko bo barabye abakongomani barabyifatira bo babifata videwo babifata abakongomani bakunda gukamera byose ntago preve zikenewe kuko ugikoze ahita afata preve ati ni njyewe wabikoze dore ndamuriye dore ndamwishe ndamuriye akamukubita inyundo mu mutwe ubwonko bukajya hanze hanyuma yarangiza akabifirima ati dore ko bimeze so ibyo byose nta munyamakuru ndumva abibaza yaba muyaya yaba Tshisekedi ikindi kintu rero nenga aba bantu baravuga ngo abatutsi batuye muri Congo ngo barimo bahura n'izi ngorane zose ngo ni abatutsi bagiye bahunga ngo bahunga ngo bahunga ngo guverinoma ngo bahunga ngo perezida Paul Kagame koko ubu uyu mudogiteri ananiwe kumenya ibyabaye mu nama ya Berlin ukuntu byagenze kugira ngo igihugu cya Congo kibe gifite uyu munsi ubwoko bw'abatutsi bubarwa mu bakongomani ibi ni ibintu ananiwe kumenya ubu sananiwe kumenya ko kuva mu 1884 muri novembre mu kwezi kwa 11 kugeza mu 1885 mu kwezi kwa 4 i Berlin mu Budage hari inama nta kindi igamije systematiquement igamije kuza kugabana ibihugu bya Afurika
cyokoze bakabikora mu bwumvikane. Ibi ni ibintu bigoye kwamenya. None se ko baje bakigabanya zari conquête, zari conquête coloniale. Izo conquête coloniale zigabanyije Afurika yose muri bira bihugu byose bikomeye by'Iburayi. Za Portugal, za Espagne, Ubufaransa, Ububiligi n'Ubwongereza. Ibi ni ibintu bigoye kugira ngo abimenye. None se ntazi ko baje bagabanya imipaka uko u Rwanda rwagendaga rukagera kuri Lac Rwicanzige. Lac Victoria. U Rwanda mapi irahari y'uko rwanganaga icyo gihe. None se ubu ntazi ko mu gukata imipaka y'u Rwanda bomeka kuri Congo. Ubu se ananiwe kumenya ko Congo itari igihugu. Congo yari patrimoine privé, ikintu privé. Cy'umwami Leopold w'Ububiligi yari tereye yari ubusitani bwe. Ibyo ananiwe kubimenya igihe bakataga rero bomekaho kugira ngo umwami atunge ikintu kinini. Aha niho wasangaga umuvandimwe w'umunyarwanda asigaye hakurya undi agiye kuba umukongomani muri 1884. Iyo nama niho yabeye. Hanyuma baraza bakora conquête. Icyo gihe rero hariho abanyarwanda basigaye muri Congo. Ugasanga umuvindimwe aragiye abaye umukongomani wowe usigaye hari. None se ibyo ngibyo biranyanyanye kugira ngo ubyumve ko icyo gihe abatutsi bahise basigara hari. Iryo se ni ikosa ryanjye, ni ikosa ry'u Rwanda. Iryo ni ikosa rya Perezida Paul Kagame kuba abantu muri 800 baragabanyije igihugu bakagishyiramo abazungu. Iryo ni ikosa ry'u Rwanda. Dr. Kamban, ndagucaranjinga wowe. Ubu se unaniwe kumenya ko abazungu bafashe umwami Musinga bakamucira imoba, bakamutwara, bakamurenza cyangwa bakamujyana. Nose umwami ntabwo uzi ko icyo gihe yagiye aherekejwe n'abandi. Iyo uciye umwami, ntabwo umwami agenda wenyine. Dynasty. Hagenda benshi. Nk'uko icyo gihe byagenze baramujyana ndetse baza kuvuga bati dore uri hafi cyane y'igihugu. Umwami aragenda arinda agwa imoba. None se abo bajyanye bagiye, none se bagezeyo ntibongera kubaho, bagezeyo se ntibabyara. Hanyuma uko ubizi mu bihe bya kera, ndagerageza kugenda ngushakira ukuntu aho hantu hagiye hatuma. Ntabwo uzi ko hariho abantu bajyaga bagoma. Waba uzi icyo bivuga? Ntabwo uzi ko habagaho iminya. Ntabwo uzi ko habagaho ibitero. Ibi ni ibintu byabaye mu kinyejana gishize. None urimo uravuga ngo abakongomani b'abatutsi batuye ngo muri Congo ngo nabaturutse ngo nabavuye mu Rwanda ngo ku ngoma ya Perezida Kagame. Ibyo bintu ni ibintu ubwo ukabwira abantu kuri YouTube nk'izi ngizi bakavuga ngo doktori yavuze ibi n'ibi. Ibyo bintu biragayitse. Hanyuma noneho nyuma ya 1994 ntabwo uzi ko u Rwanda hafi y'abaturage hafi birarenga batwawe bunyago bakabajyana muri Congo. FDL yarabatwaye, interahamwe zarabatwaye. Ibyo ntabwo ubizi. Ayo mateka ntayo uzi. Iyo rero murimo muvuga ibintu nk'ibi ngibi abantu bakabumva, cyane cyane urubyiruko rushobora kwibaza ko ibyo muvuga ari byo. Reka rero nkubwire Dr. Kambanda, abatutsi benshi bahunga igihugu ubu ngubu, ntugire ngo umuntu wese arahunga, ntabwo hahunga abatutsi gusa. Ariko nta muntu uhunga kubera ko hari ikibazo afite mu Rwanda. Umuntu tugiye tureba umwe niyo twahera kuri ka yawe warigishije muri universite
ugafata abakobwa ukabaha amanota ari uko babanje kuza ngo muryamane. Ibyo ni ibintu nabyo nakubwiye ngo umuntu azabigaragaza, si njye njyenyine ubivuze, ntabwo ari njye wa mbere kugira ngo abone amanota. Ibyo ntubizi. Nyuma yaho byaje kugenda bite, batangiye kugukurikirana uguciye. Abantu nk'aba Jean Paul Ntaga bibye amafaranga mu mabanki, barabishyuje, bibye ibibanza by'abaturage barabagurishirije ngo bazabaha, bazagira bate ngo nibo bantu b'abanyabwenge, birangira bagiye. Ntabwo ubizi. N'abandi n'abandi. Umuntu ashobora kuvuga umwe, umuntu wese akagaragaza. Hari abibye amabanki baraniye kwishyura, hari abagize ibibazo babazwa mu kazi kabo, ibyo bikabananira bakaba baragiye. Ntabwo ibyo bintu wavuze ari byo. M23 ihari kugira ngo irengere imiryango yabo. Hariya muri Sud Kivu na Nord Kivu aho batangiye, norese ntabwo ko bari babinjije mu gisirikare, babahaye imyanya mu gisirikare, ndetse batangiye no gukorana neza, habaye iki? Aho bagarutse batangira kwica imiryango yabo, batangira kubaka ibyabo, M23 niko kurekara bikavuga uti ariko se bigenze bite? Habaye iki? Uburenganzira basaba ni ubwo kubaho. Icya mbere ni ubwo kubaho. Mbere y'uko yewe banasaba n'ibyo batunze n'itaka ryabo, naho bo ubwabo barabanza bakavuga bati please mubanze muduhe amahoro tubeho. Ariko nibyo ntibabishaka. Umuntu avukira Masisi, ise yarahavukiye, sekuru yarahavukiye, sekuruza yarahavukiye, uramushyira hehe? Kuki rero bareba icyo kintu bakareba M23 ubu ngubu? Kuki batariho impamvu ihari? Kuki batavuga bati M23 igituma ariko ubundi inarekarama ibingibi? Kuko M23 ntabwo ishaka intambara, ariko irashaka uburenganzira bwo kubaho nk'abantu, uburenganzira bwo kubaho nk'abakongomani, kuko n'abakongomani. Iyo rero mutangira kuvuga ngo M23 RDF, donc ni ibintu bidasigana. Uyu Serge nawe Serge akaza avuga ngo perezida ngo urabona ngo kabisa ngo yarame. Wumvishe ijambo yavuze speech ye? Wayumvishe Serge? Ese ubundi niyo interview wumvishe ibisubizo uko byagendaga, uko yagendaga abiha uriya munyamakuru? Mwibaza ngo ni umunyamakuru uteye ubwoba? No, bamushyize buri kibazo cyose gihaweho igisubizo. None ubu ngubu uyu nguyu dokiteri uyiriwe kwitahuka, uyu munsi araza kuba ari kwa Jean Paul Turayishimiye, donc nibyo agurisha amakuru atari yo, bajya kuvuga ngo ubu turaba turi kumwe rero ngo na dogiteri ngo kambana neza akaza kunabona rero ngo urabona ngo mwami ngo cyamate ngo ukagira ngo umuntu koko azanye amateka. Abo bami yahimbye batabaho abahe? Ntabwo ibingibi kuza muvuga ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ngo umuryango w'abibumbye, ngo Abafaransa, nyakubahwa perezida wa repubulika yababwiye ko kubera abanyarwanda bo bariho, kubera ibyo baciyemo, kubera uko babona ubuzima bwabo n'aho bashaka kubujyana, abanyarwanda bakomeye ku gihugu cyabo, abanyarwanda bakomeye ku gihugu cyabo. Yakomeje ndetse kumubaza niba nyakubahwa perezida wa repubulika avuga ati ese uracyari cyafunguye imiryango mu buryo bwo kumvikana, mu buryo bwo kuba yababwiye ati ahubwo ngewe ikibazo ni kimwe, ni bari hehe kugira ngo kumvikana nta na rimwe umuntu atakumvikana, kandi koko byaragaragaye nta na rimwe nyakubahwa perezida wa repubulika hari haba inama zihuza abayobozi byabanje guca muri ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga, noneho abakuru b'ibihugu bakajya kora, nta na rimwe tutarabona yabigiyemo. Ahubwo abamubaza ngo yumve gusa, ariko nyakubahwa perezida wa repubulika yamusubije buri kintu cyose uko kigomba kubaho. Yagaragaje inshuro nyinshi ko ashaka amahoro, ngo biremezwa ko u Rwanda ruri muri Congo
none se icyo bemeza ni iki ibimenyetso biri he ni iki muvuga kwiteka ku ibyo bintu bivuzwe inshuro magana abiri aba rero bakaba babyuririyeho ukagira ngo barimo baravuga Kongo hari abakongomani donc birantangaza ukuntu bibashimisha cyane ukuntu iyo bari kuvuga u Rwanda barutsindagira ibitari byo bajya mu gicu rwose ugasanga habuze gato ngo bahamirize none se urashye waruki niba igihugu cy'u Rwanda ari icyabo niba uvugira Kongo ukaba u Rwanda noneho ushaka biki kuki wavuga ko uri umunyarwanda uvuga uti abanyarwanda dore hari ibi n'ibi n'ibi warangiza ukogeza ko u Rwanda rwari guhura n'ingorane abari badukurikiye rero ndagira ngo ibi bintu mujye mubimenya ndagira ngo abantu mujye mubimenya ntabwo Dr. Kambanda ntabwo Dr. Kambanda ntabwo Serge Ndayizeye ntabwo aba bantu ibintu baba bavuga ibyo batangaza ntabwo ibintu bashyira hagaragara ari ibintu bizima nihagira umuntu ujye ubyumva ntakajya agira ngo ni bizima kuko nyine mwese mbagaragarije ko ntabwo ari byo mu mateka siko byagenda ntabwo abatutsi batuye muri Congo bigeze birukanwa n'ubuyobozi buhari no abatutsi batuye muri Congo bahabaye kubera amateka yo kubagabanyirizaho imipaka kandi buri muntu wese arabizi nasobanuye uko byagenze izo nama za Berlin murazizi ukuntu umwami Leopold yaje agafata ububirigi murabizi ndetse ukuntu Iglesia Gatolika yabigizemo uruhare abamisiyoneri ibyo byose ni ibintu by'amateka nta hantu rero bihuriye no kuba ngo abatutsi ubu koko abatutsi bose muri igitangaza ko ubu abatutsi bose muri Congo batuye muri Congo uko bangana ni abantu bose bahunze u Rwanda ubungubu abari badukurikiye rero nagira ngo inyomoza aba bantu karakantu gatoya kuko ndakumvishe mu kanya ariko nsanga nta gacaho ngo ngende abakunzi bacu rero ku gicaniro TV mba ngira ngo nubwo aba ari ikiganiro gito aba ariko aba ari ikiganiro umuntu aba abonye akumva atakinyuraho ibi rero nkaba nifuza ko nibura buri muntu wese yajya abigenza atyo urabyumvishe ubashije kubinyomoza bikore urabyumvishe ubashije kubinyomoza wandika andika urabyumvishe usanze hari icyo wabivugaho kora comment yaba muri icyo kiganiro ubyumvishemo ubihakane ubinyomoze uvuge uti murabeshye ibyo si byo cyangwa se mu bundi buryo bwari bwose ariko wica ku kintu nk'icyo ngicyo mu kibore cyane cyane urubyiruko mwica ku kintu nk'icyo ngicyo mu cyumva mu kibore uko u Rwanda rumeze ubu ngubu muraruzi uko ruyobowe murabizi uko ibintu biteye nta na kimwe mutazi kubera iki ubicaho ukabyumva ugakubita agatoki ku kandi ukishima mu mutwe ukavugiriza ukavuza indi uruvuga uti mbonye ibintu umuntu beshye ariko ukajyana umujinya ntabwo ari byo vuga ikintu kora ikintu andika urumva kuko gukubita urwo rutoki biramara iki ariko habaye babiri batatu bane batanu nibura abanyomoza nk'ibi ngibi mvuze ni ukuvuga ngo atrice duhaye umwana uzaza ejo guhitamo azumva biriya narangiza yumva ibi we ajye gukompara ajye gushakisha niba mvuga nti ibi bintu byarabaye mu gihumbi kimwe magana inani mirongo inani na kane ubwo biroroshye kujya kubishakisha azavuga ati wa muntu ibyavugaga koko nibyo wa wundi ibyavugaga nta byabaye ni ibintu byoroshye twese dukore kimwe twese tuvuge twese twandike kuko ukuri kurahari n'ababeshya barahari ariko ababeshya kenshi umuntu iyo abeshya muri uwo mwanya biryohera amatwi y'ubumva ariko ukuri kugera kukagaragara so mbashimire rero abakunzi b'igicaniro TV ikindi hano ku gicaniro rero nakagaruka birashoboka ko iki kiganiro umuntu ashobora kucyagura dushobora kugaruka rero dukora analize nini ndetse ndi kumwe na bagenzi banjye
tukaba twakora rero analyse nini kugira ngo tunasangire ijambo kuri iki kintu noneho tucyagure. Murakoze rero, reka mbifurize ibihe byiza mwese aho muherereye.